documentaire ya Kasim Murenzi uyu mugabo witabye Imana Rust Academy ikipe ya Rayon Sports yari mu ntoki. Abakiri bato byagorana guhita umenya uburyo yari umukinnyi ukomeye ugira ishyaka kandi ubanira neza bagenzi be. Ruterana Jean Damascene watangiye gukina umupira w'amaguru mu mwaka w'1978 agatangira muri Lyon Sport ari nawe yaje gusoreza kariyeri ye mu mwaka w'1989 yigiye ku birenge bye. Mu bihe rero nibuka cy'ingenzi muri ikipe birumvikana ko ari ibihe byo gutwara ibikombe, kuko ibikinnye ugatwara igikombe ni ikintu cyane gishimisha. Wari icyo gihe nkinamo twari ibikombe bigera kuri bitanu, kandi ibyo byose twakinanaga na Kasim Murenzi. Yari myugariro mwiza, umuyobozi mwiza, kandi ugira ishyaka ridasanzwe utaracibwaga imbaraga no gutsindwa, kuko yahoranaga icyizere mu bihe abandi bacitse intege. Umunyamakuru Gakubaro Mari Abdul Jabbar amaze igihe mu itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda yacukumbuye byinshi kuri we, ariko aharatubwira umukino wahuje Lyon Sport na Vitalo mu gihugu cy'u Burundi. Bimwe mu byo nakurikiye ni uko mu byo nagiye mbaza wenda basaza, ni uko nka match bakinnye na Vitalo muri 82 muri Camp Kigali, yari match retour aho Lyon Sport yasohokeye u Rwanda bwa mbere muri club champion. Kasim Murenzi iyo match yarayikinnye niwe wafashe Muvara, aho Muvara ajya ukabona Kasim Murenzi arahari. Hanyuma umukino urangiye abarundi baravuga ati Muvara bene wanyu baguhaye ruswa wanze gukina kubera ko Kasim Murenzi yari mu buzima amahwemo mu kibuga, bituma Rayon Sports iza gutsinda uwo mukino. Umukongomani wasifuye match baza ko ari bajya muri penalty, ariko kugira ngo bagere aho ngaho ni Kasim Murenzi yari yabujije Muvara amahwemo we na Marika, ariko cyane cyane Muvara, ku buryo byatumye abarundi barakarira Muvara. Iyo ni imwe muri match abareho badashobora kuba bamwibagirwaho. Ubu nta wundi ndi kuvuga ni Murenzi Kasim witabye Imana ku itariki 27 Kamena azize uburwayi. Ubundi Murenzi Kasim yari muntu ki? Ibigwi bye ni ibihe muri ruhago y'u Rwanda? Icyo wamenya ni uko ari umwe mu bafite agahigo kihariye katarakorwa n'undi mukinnyi uwo ari we wese mu ikipe ya Lyon Sport. Reka tuganire ku rugendo rwe rwose kuva hatangire kuba umukinnyi ukomeye kugeza ubwo atabarutse. Mwese mbahaye ikaze. Kasim we yari afite umwihariko we, kuko yagiraga cyane ishyaka pe. Nta nubwo rwose yumvaga gutsindwa bibaho, nuko n'ubundi ntawishimira gutsindwa, ariko we yagiraga ishyaka cyane, kandi ishyaka akayerekana no mu kibuga ku myanya yakinagaho. Murenzi Kasim yavutse tariki 16 Ukuboza mu mwaka w'1955 avukira i Nyanza mu ntara y'Amajyepfo, avuka kuri Karekezi Abdallah na Sauda Mukandamutsa. Murenzi Kasim yari umwana wa gatatu mu muryango w'abana batandatu, yatabarutse afite imyaka 67, asigiye umurage abana 11 barimo abahungu batandatu n'abakobwa batanu. Yabyaranye na Sicyabayiro Afi. Mu buzima bw'ibundi rero busanzwe hariya umukunda no gusabana n'abantu, muri ikipe ibyo bikaba nanone umwihariko. Usibye rya shyaka navugaga, yaduhaga na morale cyane cyane, ariko mu bintu byo kuririmba noneho no guhiga akajya anatubwira ati twese ati buri wese ahige uko umukino utaha awufata, bigatuma rero iyo morale tuzamukamo tumwiyumvamo igihe cyose. We n'abandi bana bose bakura bagerageza gukina umupira w'amaguru cyangwa indi mikino, bamwe bikanga abandi bikemera. Murenzi Kasim we byarakunze maze atangira gukina umupira w'amaguru akagerekana ubuhanga budasanzwe. Bidatinze yisanze muri ekipe ya Lyon Sport, atangira gukina ariko akina mu kibuga hagati aho bita ku 8. Gusa nyuma yaje guhindura umwanya ajya gukina yugarira iburyo aho bita kuri 2. Mu mwaka w'1981
Rayon Sports yatwaye igikombe cya shampiyona idatsinzwe umukino n'umwe. Iyo squad cyangwa iyo kipe yaririmo uwitwa Murenzi Kasimu, kandi iyo Rayon Sports yasohokeye igihugu bwa mbere mu mikino nyafurika. Icyo gihe Rayon Sports ikaba yaraje gukurwamo na Vitaro yo mu gihugu cy'u Burundi. Ikintu cya mbere cyaranze Kasimu ni yari umuntu w'umurwana shyaka mu kibuga, yari yagiraga ishyaka ridasanzwe, ugasanga ari we ubwira bagenzi be igihe batsinzwe igitego, ukabona ko arimo arabankuraja dukine dushobora kukishyura. So yari umurideri mu kibuga, yari umuntu udakunda gutsindwa, yangaga defete cyane, agaharanira ko buri gihe cyose bakina bagomba kubona intsinzi. Murenzi Kasimu ni se wa Murenzi Abdallah, iyobora ishyirahamwe ry'umukino w'amagare mu Rwanda Afirwasi, nawe wigeze kugira ibihe byiza na Rayon Sports ariko atari nk'umukinnyi ahubwo nk'umuyobozi, dore ko yabahaye ibyishimo bari bamaze igihe batabona. Rayon Sports ni ikipe y'agaciro, ikipe ifite amateka, ikipe izwi ikundwa n'umunyarwanda uwo ari wese, umukecuru, umusaza, inkumi, umukambwe. Rayon Sports ni ikipe itagusebya, Rayon Sports ni ikipe yakubakiye ugashaka icyo ugiye. Ikimenyimenyi atwaye igikombe cy'imyaka ijana, inkwaye igikombe kigira agaciro kitazapfa kugaruka vuba. Rayon Sports kuba igiye i Nyanza ishimishije benshi. I Kigali ntabwo ari iwacu, iwacu Kamemo ni i Nyanza. Murenzi Kasimu arukanye agahigo ko kuba ari we mukinnyi wenyine wakinnye Rayon Sports imyaka myinshi kurusha abandi bakinnyi bose kuva ibayeho kugeza uyu munsi, kuko mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda yerekana ko nta wundi mukinnyi urakinira ikipe ya Rayon Sports imyaka ingana ityo, ndavuga imyaka 17 yose, kuko Murenzi Kasimu yakinnye Rayon Sports kuva mu mwaka w'1970 kugera mu mwaka w'1987. René Karimunda nawe yakinanye na Murenzi Kasimu kuko yatangiye gukina muri Rayon Sports kuva mu mwaka w'1981 aza gusoza kariyeri yo gukina umupira w'amaguru kubera ikibazo cy'imvune mu mwaka w'1988, mu gihe cye cya nyuma asoza kariyeri kikaba n'icya nyuma cya Kasimu ubwo yasozaga Ruhago, nawe aharatubwira ibihe bagiranye. Rayon Sports yaranzwe n'ibihe byiza, yabaye ikipe itsinda, yabaye ikipe itsinda cyane, itsinda amakipe bihanganye, ni ikipe yabaye yatsinze buri gihe nayibayemo no mu gihe nasanzwemo, nuko yari imeze, yabaye ikipe ihora itsinda cyane mu bihe bishimishije ku bantu bose. Muzehe Kasimu twarakinanye, nibyo twasanzwemo akuze, ariko twakinanye nk'imyaka igera kuri 2-3. Yari umuntu urangwa n'ishyaka cyane mu kibuga no hanze, na mbere ya mace ibyifuzo bye ni ugutsinda, agakunda no gukina, agakunda no gukina kubera ko twageze uno amaze kugira intege nkeya, ariko kugira ngo yemere kuba reserve ntabwo yabikundaga. Yabwo atinda agacika amaguru ngomba kujya mu kibuga kanaka, ntabwo ari buncike ibintu nk'ibyo ngibyo byerekana imihigo yaba afite mu kibuga, bigatuma kenshi rero rwose na koca amushyira mu kibuga cyane agakina. Kugeza ubu Murenzi Kasimu yatwaye ibikombe bitanu ari kumwe na Rayon Sports, harimo ibikombe bibiri bya shampiyona ndetse n'ibikombe bitatu by'igikombe cy'igihugu. Asoje kariyeri yo gukina yafashe inzira y'ubutoza, maze atoza mu cyahoze ari komine ya Kigoma, atoza ikipe ya Kigoma, ariko aza no gutoza abakiri bato ba Nyanza, aza kuva mu butoza yerekeza inzira y'ubucuruzi. Ibindi uretse niyo no mu kibuga yari umuntu ukunda abantu cyane cyane muri Rayon Sports, turi abana batoya, akatwankadira kudusohokana, kutugurira fanta, kutugurira kabyeri, akajya kurushaho agasanga batwitaho nk'abana babo, ari bo bari ba Poku ba Rutabyunga, babaye abakinnyi batubayemo, twabanye nabo mu bihe byiza. Rwo Kasimu rwose yari afite imico myiza cyane, ahagarike no gukina aje n'i Kigali, tukaba turi kumwe nimugoroba tugasohokana. Yabaye umuntu, yari umuntu wakundaga abantu cyane rwose, turababaza mbese kuba yatabutse. Uyu musaza afite byinshi azakomeza kwibukirwaho, kuko umukino wahuzaga Rayon Sports na Kiyovu Sports wasangaga Kasimu yarabaga afite misiyo zo gufata abakinnyi b'inkingi za mwamba muri uwo mukino. Akaba kandi kimwe mu byamurangaga burya yari umukinnyi kumuha misiyo, uyu mukinnyi sinshaka kwakina Kasimu Murenzi kenshi yarabikoraga. Naruhukire mu mahoro, nawe ubundi njye wabategura iki cyegeranyo nitwa Imana Olivier. Shalom.
cyane rero w'Imana Olivier watubwiraga kuri Murenzi Kasimu watabarutse dukomeze tumwifurize iruhuko ridashira mu by'ukuri uyu mugabo wabaye umunyabigwi mu ikipe ya Rayon Sports.